Abakobwa, mujye mwumvira abamama. Hari igihe bakubwira kuko isi urimo utumva, ariko iyo wanze kumva, isi irumvisha. Aho ngaho navuye muri iyo gereza ya Komoro, ariko mu gitondo umupolisi ambwira ati: "Turagusohora ejo, hari ubwato, ariko uzabanza uryamane n'aba bantu bose." Nta yindi choice nari mfite, ntayo. Naremeye, mfata wa mwana, turasohoka, ndaryama, umwe avaho undi ajyaho, umwe avaho undi ajyaho. Uko niko nasohotse muri gereza ya Komoro, ndaza njya mfungirwa Zanzibar iminsi 4 mfungiye mu mazi, ndaza mfungirwa Dar es Salaam, mfungirwa muri Kenya, ndaza mfungirwa na Uganda. Njya kureba umushuti wanjye, ubuzima bwari burangiye, amafaranga yari ashize. Njya kureba umushuti wanjye atuye Uganda, Makindye. Nageze Makindye, yabaga muri chambrette. Abari Uganda barabizi. Yabaga mu gachambrette n'umugabo. Ntabwo nari kuvogera sécurité y'urugo rwe. Cyokora Imana izamuha umugisha, yacumbikiye umwana wanjye, ubundi njye nkajya ndara hanze. Niwumva harahirwa wumva amagambo y'Uwiteka gusa, yamara kuyumva akanayumvira, akanayitondera. Hari igihe uyumva ntuyitondere. Naje kuva aho ngaho, nubwo umwana yararaga mu nzu, njye nkarara ku rubaraza, ariko mu gitondo ninjye yasabaga amata, akambwira ngo: "Mama, indazi." Ariko indazi naraye ku rubaraza ntayo mfite. Natangiye gutangira kujya ngenda rero, ijoro ryagera nkagenda ngo ndebe ko buza gucya. Uko niko natangiye umwuga w'uburaya. Ntangira uburaya ntaravutse nshaka kuba indaya, ntangira uburaya ntarifuje kuba indaya, ariko gushaka irindazi ry'umwana bingira indaya, kugira ngo umwana abone amata bingira indaya, kuko nta magambo y'Uwiteka yari ari muri njye, nta n'amagambo numvishe yari kunkomeza muri icyo gihe. Uko niko nabaye indaya muri Uganda, Makindye Barracks. Urugendo rumbera rugufi, ariko harahirwa uwicaye mu rusengero, naho ntacyo waba ufite, ariko warumvishe ukitondera, igihe kiri bugufi. Haleluya. Urwo rugendo naje kurukomeza, naje kugera aho mpinduka indaya y'umwuga, angira noneho kumva ko nta kindi gihari. Naje gukominikana n'izindi ndaya, naje kumva ko ngomba gukora umwuga wo gusenya ingo z'abantu gusa. Icyo gihe naje kugera aho ndavuga ngo uko biri kose ntangiye kubona amafaranga. Hari umugabo icyamugasenga, iyo umuntu atumviye Uwiteka n'amagambo ye, aba mu rusengero ariko akazaba ari inzererezi. Yakobo baramubajije ngo: "Ufite ingaha?" Buri icyo avuga aravuga ngo: "Iyo uruzerero niyo myinshi." Imana izakurinda imyaka y'uruzerero warumvishe. Haleluya. Uko yari iri kera n'uyu munsi niko ikiri, uko wayisenze cyagiye n'uyu munsi niko ikiri. Iyo Mana ntabwo ihinduka. Icyo isaba, isaba kumva, wamara kumva ukitondera ibyo usaba, igihe kiri hafi. Icyo gihe abana b'inshuti zanjye bose bari bari gukorera uburaya Dubayi, nanjye niko nagiye Dubayi ngiye kwagura umwuga. Nagezeyo nsanga birakaze. Njya nkunda kubwira umuntu ngo nuba uri mu rusengero cyangwa mu nzu y'Imana, uzace bugufi. Iyo uzi ko hari icyo uzi, hari abandi Yesu afite bakurusha. Nagezeyo nsanga abandi barengeje. Uko niko naje gusanga bikaze, nzabivuga ubutaha. Hama biba ngombwa ko ntaha, ibyiringiro byanjye byose birashize. Noneho naje kongera guhemukirwa n'inshuti yanjye. Nayo imbwiye ngo dusohoke. Twarasohotse, banduroze mu nzoga ebyiri gusa. Ambwira mu Kigande ngo: "Tewali kirala, mbadde njagala kuteekako siriimu. Nta kindi kintu nashakaga uretse kugutera sida." Iryo jambo ryageze muri njye, nibuka uko mama yarwaye, nibuka uko yapfuye, nibuka ko abantu bose bambwiye ngo nzapfa nkawe. Ndangije ndavuga ngo njye ntabwo nzapfa nka mama, hari icyo nakora sinzapfe nka mama. Uri kumva uko ngenda ninjira mu nzira ya Satani, arimo aragenda yagura, kandi niko anzanira amagambo yo kumva kugira ngo ndusheho kwagura, kwaguka. Nanywaga ibiyobyabwenge bw'inzoga, uko niko natangiye kunywa urumogi. Nari mfite imyaka 25. Ku munsi nanywaga ububuri 10, nanywaga kokayine na za heroyine. Ntangira kunywa ibiyobyabwenge bikaze kugira ngo nzabyuke nsange napfuye. Najyaga nkunda gukundana n'abagabo gusa, ndavuga ngo kereka nkundane n'abasore bazica abakobwa bazashaka. Ubugome buhinduka bwinshi cyane muri njye, Satani ampindura igikoresho gikomeye. Uko niko bimaze gukomera gutya, amatwi yanjye yarumvishe, arabwirwa ngo intambara irarangiye Sudani. Uruzerero rurakomeza, ninjira Sudani. Nageze Sudani aho bita muri Juba, nsanga amadolari arahumura, nsanga abadamu baho intambara irarangiye, ntabwo baramenya uburara. Wajyaga mu kabari unyuze wati Satani arambwira ati: "Ntubona ko ufite isoko aha?" Kunkoraho gusa we nyishyuraga amadolari 200. Nari narabonye akazi nkora mu kampani yitwa Jimuteri, nahembwaga amadolari 600. Umunsi nagiye mu kabari bankozeho bampa amadolari 200, uwo tujyanye iryo joro ampa 500. Ndavuga ngo sinzongera gukora. 600 ku kwezi, ijoro rimwe 700, sinzongera. Uko niko nasubiye mu mwuga. Noneho nkora umwuga, ntangira kubona amafaranga.